Ni byiza abakoze subscribe kuri Nyawo Television, aho turakora subscribe kingi kiri gihe cyo kuba kora subscribe kugira tujye tubasha kubana gatanu kuri gatanu. Ndashimira umunyarwanda wese wakoze subscribe n'undi turakora subscribe making sure ko wakoze subscribe hanyuma tujye tubasha kubana gatanu kugira ngo video zose twa prodinze nababwiye yuko televiziyo cyangwa se channel izajya icura amakuru agiye atandukanye, yaba amakuru y'imikino, yaba amakuru y'imyidagaduro, yaba amakuru ajyanye no mu buzima busanzwe. Aha ngaha nta handi wabonera amakuru meza usibye kuri Nyawo Television. Ndashimira umuntu wese wakoze subscribe rero making sure ko nuwo muturanye cyangwa se mu family wawe yakoze subscribe, umubwire yuko hano hari channel yize. Ndagira ngo uyu munsi rero tuvuge kuri Vava Valentina witabye Imana ku munsi weje ku itariki 27 z'ukwezi kwa karindwi 2024. Mu by'ukuri Vava Valentina wamenyekanye ku ndirimbo Dore Imbogo, ni umukobwa wamenyekanye yari avuye mu ntara ariko ageze mu mujyi wa Kigali biza kumuhira cyangwa se ngombwa ko yinjira mu muziki nyarwanda cyangwa se muri industry nyarwanda cyangwa se muri sinema uko wabivuga kose, kubera ko yashyize itafari rikomeye cyane muri sinema nyarwanda cyangwa muri industry nyarwanda. Urumva rero Vava Valentina aza kurwara yari ageze Kigali. Mu minsi yashize rero yaje kuyicisha ku rukuta ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane kuri X Large cyangwa se kuri Rugendo Online TV. Yagaragaje avuga yuko naramuka atagarutse atagize amahirwe kugaruka Kigali cyangwa se adakomeje ubuzima yarabayemo, bazamusabira imbabazi ku bantu babanye cyangwa se ku bantu bakoranye akazi ka buri munsi cyangwa se ku bantu babanaga b'inshuti za hafi ndetse n'abandi bantu batari bamuzi, abo yabashije gukomeretsa n'abatabashije gukomeretsa cyangwa se abo yaryohereje muri bijya mu bijyanye na sinema cyangwa se muri komedi cyangwa se mu ndirimbo. Ababwira yuko natabasha kugaruka i Kigali bazamubabarira ku byo wenda yabakoreye. Mu by'ukuri rero tutizimye amagambo, ndagira ngo twimbike mu kiganiro tuvuge utuntu n'utundi twagiye turanga umukobwa wacu Vava Valentina. Vava Valentina yagiye ashimisha abantu bagiye batandukanye muri sinema nyarwanda cyangwa se muri industry nyarwanda. Mu by'ukuri navuga ko umunyarwanda utarasetse kubera Valentina, navuga ko awo ngo nta umuntu arafite cyangwa se nta mutima arafite wo kwishima. Mu by'ukuri rero Vava Valentina yamenyekanye ku ndirimbo Dore Imbogo. Abajijwe icyatumye ahanga indirimbo Dore Imbogo, yavuze yuko akunda inyamaswa ku buryo butaziguye, ku buryo atabashije gusobanura ko yavuze ati nkunda inyamaswa ku buryo burenze ko njyewe nagakwiye kuba nyikunda. Hanyuma rero aza gukora indirimbo yise Dore Imbogo, ari yatumye amenyekana haba kuri TikTok, haba kuri Instagram cyangwa se kuri Twitter n'izindi social media yakoreshaga cyangwa se n'abandi bantu bakoresha. Vava Valentina ni umukobwa wagiye utanga ibyishimo byinshi cyane. Kuri ubu ngubu rero tuvugana Vava Valentina mu cyumweru cyashize cyangwa se mu kwezi kwashize, yaje gufatwa n'uburwayi, afatwa n'uburwayi avuga ko aribwa mu mutwe ndetse akaribwa no mu nda, ariko abantu benshi bakaba bazi ko ari igifu arwaye kubera ko n'ubundi yari asanzwe arwara igifu. Hanyuma akajya kwivuriza he Rusizi mu bitaro bya Kibagora kuko nibo babashaga kumuvura. Hanyuma rero babonye amaze kurwara cyangwa se amaze kurwara abitangaje, abantu benshi bagiye bibwira ko ari pranka imenyerewe mu Rwanda cyangwa se muri industry yacu nyarwanda cyangwa se muri showbiz, bavuze ko ari pranka. Hanyuma rero n'ababashaga kumufasha cyangwa se n'abandi bantu batekereza kuba bagira icyo batanga kuri we kugira ngo yivuze, bagiye batekereza ko ari pranka, ariko mu by'ukuri yari arwaye kugeza ubwo byaje kumuviramo urupfu ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo rero ibitaro bya Kibagora byatangaje ko bari bamuhaye ku itariki 23 bari bamuhaye rodinase cyangwa se yo kujya kwivuriza ku bitaro bikuru bya Kibuye, ariko biza kuba ngombwa ko wenda famiye y'ubura ubushobozi cyangwa se babura amatike ya batwara aho ngaho ku byo bitaro, biba ngombwa ko baza gusibira. Hanyuma rero barataha bajya mu rugo, ariko bageze mu rugo bataha bazi ko cyangwa se bari kubona Vava Valentina ari kugenda agara ubuzima gake gake. Ageze mu rugo rero nibwo yaje gukomeza kurwara. Hanyuma rero ku munsi w'ejo ku itariki 27 bamusubiza i Kibogora. Ageze i Kibogora bamuha transfer yo kumutransfere ku bitaro bikuru bya Kibuye. Ahageze mu minota 30 abaganga batangiye kumukurikirana Vava Valentina basanga umutima wahagaze. Hanyuma rero niko gupfa cyangwa se niko kwamuviremo urupfu. Hanyuma rero ndetse n'abandi bantu abari bamurwaje cyangwa se abafamiye ba hafi batangaje ko Vava Valentina yishwe n'uburwayi, nubwo hari ibindi bintu abantu bagenda bavuga ko ibyo ngibyo ntabwo tubyizera kubera yuko nta muntu wari ubihagazeho cyangwa se kwa muganga bagombaga kuba baratangaje bakagaragaza icyishe Vava Valentina, ariko bavuze ko ari uburwayi busanzwe. Mu by'ukuri rero Valentina apfuye asize abana babiri b'abahungu, umwana we wa mbere yiga mu mwaka wa kabiri, urumva undi nawe yari kwiga mu myaka wa se abatari muri gardienne ubwo yaba ari mu wa mbere. Mu by'ukuri rero Vava Valentina
njyewe navuga ko yagiye ampa ibyishimo byinshi byishimo birenze kubera yuko yarasetsaga ibiganiro agiye akora cyane cyane nk'abantu bakurikirana Gerard Mbabazi hari ibiganiro yagiye akora yo byinshi cyane byagiye bishimisha abantu byagiye biruhura abantu mu mitima wabaga ufite stress wareba ikiganiro cyangwa se interview Vava Valentina yakoze ukaba wabasha kuruhuka muri wowe mu by'ukuri rero ndagira ngo nshimire abantu byimaze abantu babaye iruhande rwa Vava ndetse na famiye yo ya hafi ndetse n'abantu babanaga mu kazi ka buri munsi ni Kigali babashije kugerageza kubana nawe abamusuye ku bitaro abaye bohereza ubufasha abo ngabo bagaragaje ubutwari bukomeye cyane mu by'ukuri rero ndagira ngo nshimire abo bantu bose bagize uruhare mu buzima bwa Valentina cyangwa se mu kuzamura akamenyekana kugeza kuri uyu munsi wa nyuma ku itariki 27 mu buzima bwiwe mu by'ukuri rero murumva ko tubuze umuntu ukomeye cyane tubuze umuntu watangaga ibyishimo muri sinema nyarwanda cyangwa muri industry nyarwanda nakababura gakomeye cyane nihanganisha ababyeyi biwe n'abarumuna ndetse n'abasaza be ndetse na famiye yo hafi ndetse n'inshuti muri rusange dukomeze twihangane kandi twizera ko aho yagiye niho heza kurusha mu by'ukuri rero ndagira ngo mwabonye ko Gerard Mbabazi yakoze yatanze nimero cyangwa se MomoPay abashaka kuba bafasha Valentina cyangwa se mu kuba bashimura Valentina mu cyubahiro ko dore ko iwabo bamaze gutangaza ko nta bushobozi bafite ndagira ngo abantu bose bankurikirana cyangwa se abakunda Vava Valentina mugende munyarukire kuri kwa Gerard Mbabazi murebe MomoPay bashyizemo cyangwa se code hanyuma muhereza amafaranga waba ufite igice cy'ijana gice cya 50 igihumbi 500 ndetse n'ufite ubushobozi bwatuma arenza kwa amafaranga akaba yabasha gushyigikira umuryango wa Vava Valentina ku byo yashyingurwa mu cyubahiro byaba byiza kurushaho kandi Imana yakomeza kubashyigikira mu by'ukuri rero Vava Valentina biteganyijwe ko ashyingurwa uyu munsi ku itariki 28 z'ukwezi kwa 7/24 uyu munsi akaba ari ku cyumweru cyangwa se bitakunda bakazamushyingura ejo kuri 29 azukwa 2024 azaba ari umunsi wa mbere mu by'ukuri rero murumva ko dukwiye gukora ibikorwa kubera ko ubuzima nta ubuteguza igihe buzarwara cyangwa se indwara igihe zizazira uyu munsi ni Vava ejo yaba ari wowe ndetse n'abandi bose badukurikira aha ngaha ndabashimiye rero cyane cyane abari mu Rwanda ndetse n'abadiaspora bari muri Europe abari mu Burundi muri DRC mu Bugande Tanzania ndabashimiye cyane kuduhereza umwanya wanyu ndabakunda cyane ibiganiro nakagaruka ndetse tuzagira tubabwira n'izindi nkuru zigiye zitandukanye y'uburyo ki bazasibukamo cyangwa se bazagenda biziza ibirori bya Vava Valentina kubera ibyishimo agiye atanga muri sinema nyarwanda ndabakunda cyane this is Nyawo TV show.